Bikubitiraho ko hari abakinnyi Kuko mu Rayon kanya Sport turajya kuri Prosper yashakaga. na Tadeyo ubwabo. Rayon Sport yashakaga abigiye kuvugisha, bagasanga Bubuni yabagezeho, rimwe na rimwe yamaze gupandisha ibiciro. Ibyo twagiye tubigarukaho, abakinnyi bamwe na bamwe byo baranabyivugiraga ko bababujije kugira icyo bavugana na Tadeyo, bagomba gutegereza na Bubuni. Bubuni yabemereye kujya muri Rayon Sport. Tubibaza Tadeyo, yaricaye kuri iyi ntebe hiti yicaye. Muri abo Twamwakira. harimo myugariro ku ruhande rw'ibumoso w'umunyayuganda ukina muri Bull Football Club witwa Nicolas Mwere. Hiti yarabitubwiye ko Mwere. yavuganye n'umunyamakuru uri muri Uganda, amubwira ko hari uwitwa Bubuni wamubwiye ko ari we cyane uzamujyana muri Rayon Sport. Tadeyo aravuga ati: "Reka mbakurire inzira ku murima." Inkuru yihuta, urahita ukomeza. Nta muntu. Muhadjiri amaze gutandukana na Polisi. Turahita dukomeza, ariko nari It's a nabibabwiye. breaking news. Ubu tuvugana Muhadjiri afite release leta. Cyari ikibazo cy'igihe. Jabera akinjiramo byo byahise birangira. Sinari nabibabwiye, ariko nabwo ntabwo bazabana, ndabazi, nibo bakinnyi nzi mu Rwanda badakundana. Bigakubitiraho na Badakundana. Buri umwe abonye Ntibemerana. Worora inkoko norora agaca. Ubwo Muhadjiri avuga ati: "Njye mubabare nigendere." Cyangwa se Jabera akaba yanavuze ati: "Ndinjira ariko Muhadjiri Ndahagera mwamaze yagiye." gusotinga ikibazo cye." Cyane Muhadjiri wabivuga. Agahara salere, kereka niba yabonye Oya, ikipe. Byihorere, Jaberi yapfusha wenda mukajya muhangana mu bindi, ariko Ariko yakumerera nabi Jaberi mubanye mubanye muri ekipe. Yakumerera nabi. Muhadjiri se we ntiyakumerera Asanzwe nabi? ave. Hari umuntu wa polisi wambwiye ngo babonye umuntu ugiye kuzapanga line-up, ngo yatwumvise turimo twibaza ngo Ukuntu ikipe Jaberi se izajya ngo ikina. azabanzamo, ngo aya no mu bench ntiyabona umwanya. Arambwira ati: "Mwakoze amakosa." Kuko niwe uzajya uyipanga. Niwe ugiye kuzajya ayipanga. Reka twigarukire ku byo twavugaga. Urumva Ni inkuru ikomeye nari ndimo twari mvuga tunyujijemo. kuri ibyo bya Twagira ngo Bubuni tubwire bigera abantu. Kuri ibyo by'abakinnyi, Tadeyo aravuga ati: "Uwo muntu witwa Bubuni nta kazi afite muri Rayon. Abakinnyi bavuga ibyo ngibyo ko azabajyana muri Rayon si byo." Icyakurikiyeho ni uko Bubuni nawe yahise atangaza ku kindi gitangazamakuru ko ibyo Tadeyo yivugisha adafite ubushobozi bwo kumupusa. Adafite ubushobozi bwo kumukura muri Rayon Sport. Numva Tadeyo yavuze ko atari umuntu wo muri Rayon Sport. Niho haziye na Miss Ida muri iyo minsi. Iyo ni background ya Bubuni kwinjira muri Rayon Sport. Umutoza abaye aho bashaka kumwirukana, ariko hari uruhande rwamuzanye, bigeze ahangaha aho bafata umwanzuro wo kumuhagarika kugira ngo bamuteguze. Visi perezida ahise yandika ko yitandukanyije n'icyemezo cya perezida. One, ikintu nabonyemo ngewe, nabonyemo gushimangira kwa Prosper ko ari we wazanye Bubuni. Umutoza Bubuni. Ari we wazanye umutoza. Ubwo na Bubuni bikaza. Ubona Bubuni bari hamwe, ari nawe ushyigikiye Bubuni, kuko buriya abareyo batemera, batarimo bemera aba basaza hafi ya bose. Umutwe, uriya mutwe w'ubumenyi urakomeye. Uyu mutwe. Urumva? Reba uwo mutwe. Prosper ngo Motari ngo yamukojejeho umutwe nka wundi Denis Omedi yakubise umwarabu. Adelaide. Ndakumva. Habaye intambara yo kwirukana umutoza wa Rayon Sport witwa Ivan Minnaert. Icyo gihe yari umutoza uri ku ruhande rwa Muvunyi. Ubwo mvuze komite ya Gacinya yarangiye, haje iya Muvunyi. Prosper bamugize vice perezida, nayo ayigumyemo. Hanyuma aravuga ati: "Umutoza simushaka." Muvunyi akavuga ati: "Ariko uyu mutoza ko nta kibazo, ko yadukarifiye mu matsinda, karimo atsinda ikibazo?" Aba bati: "Jyewe umutoza ntabwo mushaka." Ikimenyimenyi, amaze kunganya na Gor Mahia hano, yanganyije na Yanga muri Tanzania, amatsinda arimo arayakina nabi, ntabwo bishoboka. Icyo gihe bakoze campaign, bageraho basinyisha abakinnyi petition, icyo bita petition murakizi, ngo mwandike musinye ko uyu mutoza mutamushaka. Iyo baruwa yarasohotse, inzandiko zirahari. Abakinnyi barabisinya, bamwe baza guca inyuma babwira Muvunyi batari ko nubwo twabisinye ni Prosper, harimo n'abo yagiye aganiriza mu buryo bwimbitse. By'akanyenyeri. Urumva, birangira Muvunyi yirukanye Prosper, aramwirukana, kuko muri Rayon habamo ibintu. Mu myaka 10 ishize, kuva ku ngoma ya Gacinya, perezida aratorwa akajyaho, akishyiraho abamwungirije. Kuva ku ngoma ya Gacinya na Muvunyi niko byagenze, na Sadati niko bigenda. Muvunyi baramwirukanye ngo arimo aramuvangira. Nyuma y'uko avuye mu buyobozi bwa Rayon, nibwo habaye intambara y'i Nyanza. Y'imuhanga ntabwo ni Nyanza y'amata. Y'amata. Iva mvuga ati umuntu bamwirukanye mu buyobozi bwa Rayon arimo arahagarika bisi y'ikipe gutengwa, arayiha amata. Bararwana nabwo barasumirana, abantu barakiza baratesha. Ukagira n'imbaraga. Hari indi case, Prosper bigeze kumufata ngo yuriye urupangu. Cyane. Yuriye urupangu ngo ahantu ikipe yari iri muri camp, ngo yuriye urupangu baramufata, baravuga ati: "Uwaje gukora iki?" Ngo abakinnyi ngo nimbazaniye amazi. Ngo Abakinnyi biyiza ba Rayon. Prosper akurira urupangu. Ngo yuriye urupangu, ngo bamufatiye ku rupangu. Agira imbaraga. Icyo gihe ntabwo wigeze ubyumva ibyo bintu? Byarabaye, avuga Turi ngo kuba nyine utuntu bazanye imineke. Turi controversial. Rero Ashobora kuba akunda Rayon cyane. Sadati Munyakazi amaze kujya ku buyobozi bwa Rayon Sport, Rayon Kuko Rayon Sport hari umuntu ushidikanya ko Prosper se ayikunda. Oya. Hari Ni n'igihe umupasiyoni. wenda ari umuntu. Asa arayikunda koko. Oya, arayikunda. Arayikunda, Ahubwo Prosper ni gukontorora émotions ze. Reka ngo abanze asoze kuri iyo. Kuri ama case niyo nari nkiriho. Ubuyobozi bwa Rayon Sport, ubwo Muvunyi yirukanye Prosper. Prosper arwanya Muvunyi ingoma ye yose kugera igiye kugana ku musozo, habura journée 2 ngo shampiyona irangire, Rayon Sport iri butware igikombe. Igihe bajya za Kirehe, urabyibuka, bagiye gukina match y'ikirehe, ariko bajya kuri ya hoteli y'ikirehe mu mujyi, niho Muvunyi na Prosper biyungiye. Icyo gihe binarakaza cyane abantu bari barafashije Muvunyi gutwara igikombe, aba ba Freddy, abitwa ba Sadate, abitwa ba Tadeyo. Icyo gihe bari mu buyobozi bwa Rayon Sport, bavuga ati: "Umuntu yaraturwanyije umwaka wose, none tugiye gutwara igikombe uramugaruye." Ariko Muvunyi ukuntu ateye, mwahuye mugomba wangu, ariko ubundi baraduteranya abantu, niko ateye. Bariyunze, biyunze baravuga ati: "Ubundi Prosper ntabwo akwiye kuba hatari mu buyobozi bwa Rayon." Bagiye gushyiraho Sadate, Prosper ajya mu buyobozi bwa Sadate nawe. Sadate yirukanye Prosper, nabwo bashwanye bari gupfa abakinnyi. Muribuka igihe cya Ari Niyonzima na Kasambungo Andre basinyira Rayon Sport, hari mu mezi ya mbere ya Sadati rwose. Nabwo barashwanye, avuga ati: "Uwo mutoza simushaka, umukinnyi simushaka." Biba birebire. Sadati aravuga ati: "Uyu muntu ntabwo ari mu murongo wanjye," aramwirukana. Buriya Sadati yirukana Prosperi, nibwo bahise bamusimbuza Furaha. Buriya Furaha ntabwo yigeze atorwa muri assemblée ya Rayon. Furaha Jambari yaje asimbura Prosperi. Babikoze nka kumwe David yabikoze. Nka kumwe David yabikoze. Wa Kiyovu. David wa Kiyovu. Hanyuma ku bwa Jean Fidele, nabwo Jean Fidele ajyaho, Prosper yatangiye bari kumwe. Ntabwo mwibuka batangiza ibi bya special team, Prosper yarazaga akanatanga n'amafaranga mu nama. Buriya ngo Nyuma y'iminsi runaka buriya ngo ni Prosper n'abantu baziranye cyane, begeranye. Abanyamayaga. Urumva none se niba turimo tubara imyaka 10, ubwo abo bantu bose ni babi? Kuko Tadeyo yagira intege nke, Tadeyo yakora amakosa, ariko kuki Kuki Jean toujours Fidele, kuki one name? Sadate, kuki Gacinya, kuki Muvunyi? Ko Gacinya hari abo bashwanye kuva ku bwa ba Kimenyi bande, ariko Tadeyo ubona si hari shyashya. ubona hari aho agarukiriza. Na Tadeyo Ariko- si shyashya, hari ibyo Ariko ngewe naho umuntu agomba kureba. icyo nibaza ni Agatoroshe nawe. Icyo nibaza ni iki ngiki: hakorwa iki? Ubundi njyewe Nikoraze nawe nakubeshye, ndi umuntu ugira inama Prosper. Nikora nawe arakoroganye. Kwibwiriza. Handitse ngo iki? Biriya bintu ntabwo mbisomye Muri njye. Rayon Sport yacu dushaka iyoborwa n'abagore na perezida w'umugore, abagabo twabatakarije. Iyi ni AI.